Ibi biganiro mubikurikira kuri YouTube channel yacu Umukambwe TV. Ubundi ushobora kuba wibaza ntise kera uturere twitwaga gute? Hari uko uturere kera batwitaga ubwo kera, hanyuma ubu ngubu bakaba nabwo bafite uko batwita. Kera cyane hari uko uturere imisozi byitwaga, nyuma yaho byitwa ukundi, n'ubu ngubu nabwo bigira uko byitwa. Uko nguko rero byitwaga kera mu gihe cyo hambere, ubwo mvuga nyine ni hambere, nibyo ngiye kubabwira muri aka kanya. Reka rero duhere ku Bwanacyambwe. Ubwanacyambwe bwari bugizwe na Nyarugenge, Kicukiro n'uduce tumwe twa Gasabo. Uburiza ni uduce tumwe twa Rulindo n'uduce tumwe twa Mugambazi. Ubumbogo ni Gasabo y'icyaro n'uduce tumwe twa Rwamagana. Ubuganza ni Kayonza hafi ya yose n'igice kinini cya Rwamagana n'igice cya Gicumbi nka Rutare. Igisaka ni Ngoma na Kirehe n'uduce tumwe two kuri Rwamagana. Indorwa ni Nyagatare ndetse na Gatsibo. Umubari ni ibice bya Gatsibo na Kayonza biri muri parike y'Akagera. Urukiga rero ni Gicumbi n'uduce tumwe twa Gatsibo, Rulindo ndetse na Burera. Umurera ni muri Burera nyine, Musanze na Gakenke. Ariko aha harimo ibice bikomeye nk'Ubukonya ndetse n'Ubugarura. Ubushiru ni Nyabihu. Ibigogwe ni muri Nyabihu. Ikingogo ni muri Ngororero. Ubugoyi ni Rubavu n'uduce tumwe twa Rutsiro. Nyantago ni ibice bimwe bya Karongi. Ubwishaza ni Karongi nyine ubwayo. Ikinyaga, iyo bavuze mu Kinyaga, ni muri Rusizi na Nyamasheke, hakabamo n'ibice byari bikomeye cyane nk'Ubusozo ndetse n'Ubukunzi. Akanage ni muri Rutsiro. Ubunyambiriri ni muri Nyamagabe. Ubufundu ni muri Nyamagabe n'utundi duce tumwe two muri Nyaruguru. Inyaruguru ho ni Nyaruguru nyine yo hagati. Ubuyenzi ni Nyaruguru y'epfo muri za Nshiri na Kivu. Aho ni Ubuyenzi. Mvejuru ni Buhanga, Ndara n'ibice bimwe bya Nyaruguru, Huye na Gisagara, ariko aho ngaho hegereye cyangwa hazungurutswe na Nyakizu. Mvejuru nyine, Buhanga, Ndara n'ibice bimwe bya Nyaruguru. Ubwo Huye na Gisagara ariko bikikije aho ngaho za Nyakizu. Bwanamukari ni muri Huye na Gisagara. Ubusanza ni mu duce twa Nyanza, Huye na Gisagara. Ubwo aho ngaho ndavuga za Rusatira na Rubona. Induga ni Muhanga, Ruhango, Nyanza ndetse na Kamonyi. Amarangara cyangwa se Amarangara ni ibice bimwe bya Muhanga na Ruhango nka Mukingi ndetse na Kanyarira. Ndiza ni ibice bya Muhanga na Nyabikenke n'uduce duke twa Kamonyi. Aho ngaho mvuga ni mu misozi ya Ndiza. Amayaga ni igice cya Kamonyi y'epfo, Muhanga, Ruhango, Nyanza na Gisagara n'igice cyose gikora ku Kanyaru. Ubugesera ni akarere kose ka Bugesera. Ahangaha twakibukiranya neza ko uduce tumwe na tumwe tubona ubu ngubu hari uko kera twitwaga. Hari uko twitwaga, nyuma yaho birahinduka, ubu ngubu hakaba hari ukundi twitwa. Nyamara uko nguko twitwaga muri icyo gihe, hari abantu bakuru n'ubundi usanga bivugira muri ayo mazina. Ndetse hari n'abandi bumva ko kuvuga ayo mazina ari byo bibereye byiza, kubera nyine igicumbi cy'umuco, bagahitamo kwikoreshereza aya mazina. Umwe akumva arakubwiye ngo ngewe mvuka mu Bwanacyambwe. Ubwo yakubwiraga ko avuka mu Bwanacyambwe, uhita wumva nyine ko avuka muri za Nyarugenge cyangwa Kicukiro ndetse n'uduce tumwe twa Gasabo. Undi kumva arakubwiye ati ngewe mvuka hirya iyo mu Buriza. Aho ngaho ugomba guhita wumva ko nyine avuka mu duce tumwe na tumwe twa Rulindo n'uduce tumwe twa Mugambazi. Cyangwa ukumva undi arakubwiye ati mvuka i Bumbogo, ubwo icyo gihe ugomba guhita wumva nyine ko avuka mu bice bimwe bya Gasabo y'icyaro n'uduce tumwe twa Rwamagana. Hari n'ubwo undi akubwira ati ngewe mvuka hirya yo mu Buganza, ubwo uhita wumva ko ari Kayonza hafi ya yose n'igice kinini cya Rwamagana n'igice cya Gicumbi nka Rutare. Hari n'ubwo undi wumva bavuga ngo mvuka iyo za Gisaka cyangwa se mvuka mu Gisaka. Ahangaha ugomba guhita wumva ko avuka ubu muri Ngoma cyangwa se Kirehe na tumwe mu duce turi kuri Rwamagana. Hari n'undi ukubwira ati mvuka Indorwa, ahangaha uzahita wumva ko nyine avuka muri Nyagatare ndetse na Gatsibo. Hari undi nawe ukubwira ati iwacu ni mu Mubari. Aho ngaho rero uzahita wumva ko ari mu bice bya Gatsibo na Kayonza biri muri parike y'Akagera. Hari undi uzakubwira ko avuka mu Rukiga. Abakiga cyangwa se Urukiga ni igice cya Gicumbi n'uduce tumwe twa Gatsibo, Rulindo ndetse na Burera. Hari undi uzakubwira ko ari Umurera cyangwa ari uwo mu Burera. Ahangaha rero uzumva ko nyine ari muri Burera, Musanze na Gakenke. Ariko aha harimo n'ibice bikomeye nyine nk'Ubukonya ndetse n'Ubugarura ndetse n'ahandi. Icyo gihe uyu nyine yakubwiye ko avuka mu kari Umurera. Ubushiru ni Nyabihu. Hari undi uzakubwira rero uti ngewe iwacu ni hirya iyo mu Bigogwe, ubwo uzahita wumva ko ari muri Nyabihu y'ubu. Kingogo nabwo uzahita wumva ko ari muri Ngororero. Hari undi uzakubwira ati ngewe iwacu ni mu Bugoyi, ndi Umugoyi. Hano uzahita wumva ko ari muri Rubavu n'uduce tumwe twa Rutsiro. Nyantango uzahita wumva ibice bimwe bya Karongi. Ko nibakubwira ngo undi azakubwira ati ngewe mvukiye mu Bwishaza, ubwo uzumva nyine kari Karongi bwite. Hari undi rero uzakubwira ati mvuka mu Kinyaga. Iki rero cyari igice cyigenze cyane gifite ubuhangange budasanzwe, cyamaze igihe cyigenga cyane. Ubwo aho ngaha rero nibwo uzumva Rusizi na Nyamasheke, hakabamo n'ibice byari bikomeye cyane nyine nk'Ubukunzi ndetse n'Ubusozo. Mu Bukunzi ndetse n'Ubusozo, muri ubwo Busozo ariho hari izo za Rwimbogo ndetse n'ahandi. Hari uzumva rero akubwira rero mu bundi buryo, akubwira ati ngewe wenda mvuka Bwanamukari, mvuka se mu Busanza, mvuka se Nduga. Ntakubwira nyine Nduga.